Yesa shimwe abadukurikiye hano kuri Kwizera Yesu TV. Turasuhuje aho muri hose hirya no hino ku isi. Tubahaye ikaze mu kiganiro cyiza tugiye kugirana hano n'abakozi b'Imana. Mu kanya bagiye kutwibwira mushobora kuba mutabazi mwese, ariko abenshi murabazi. Ubwo ndagira ngo tubanze dusenge Imana. Murakoze cyane dusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru, sewe umwami wacu Yesu Kristo, uri umurengezi wacu, uri Imana ikomeye. Ntabwo twakuvaho kuko twasanze rero ufite amagambo y'ibitunga ubuzima. Twemerere rero tugeze ahangaha mu kiganiro cyacu tugiye gutangiza aya masaha uri kuganira natwe mu izina rya Yesu Kristo. Mana yo mu ijuru, abatwumva nabo muri iki kiganiro badutegera amatwi muri aya masaha, umugisha wawe ugaragare hagati muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware n'ubushobozi. Nyagasani Imana ishobora byose, turakwiragije ngo dutangirane nawe, tuze gusozanya nawe ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nkuko mubibona hano kuri kamera za Kwizera Yesu TV, turi kumwe n'umukozi w'Imana mutasanga mubonaho ariko uzwi. Yego. Ndagira ngo musabe atubwire amazina ye n'umwirondoro we gatoya tumumenye. Murakoze cyane. Nitwa Esperance Karurema, ni umumama w'abana babiri, ntuye Kigali muri Kacyiru ku buzima busanzwe. Ndi umwarimu w'itorero rya DPR mu Rwanda, paruwase ya Kimihurura, ururembo rw'umujyi wa Kigali, umudugudu nkoreramo cyangwa icyo twitorero ni Kabagari. Yego. Imana ibahe umugisha. Amina. Amina. Madame, nawe ushobora kubwira abantu. Ndabashuhuje bakunzi ba Kwizera Yesu TV, ndabakunda. Njye murazi, turamenyeranye, amazina ni Venancia Kanyabigega. Tugize umugisha ukomeye wo kubana n'umukozi w'Imana Esperance. Twari tuziranye n'umuntu murimo twawufatanyaga ariko tutari kumwe. Ntabwo twabaga turi kumwe nk'uku nguku, ariko kubera ko Imana dukorera idukunda urukundo rwinshi kandi tugenera ibihe byiza, ubu twanezerewe cyane kuduhuza nawe kugira ngo tubaganirize, noneho turi kumwe atari kure yacu natwe tutari kure ye, ahubwo turi kumwe gutya. Nibyo mugisha rero bakunzi ba Kwizera Yesu TV, iki kiganiro tugiye kugirana kibaryohere kandi kibungure, kubera ko ijambo ry'Imana riratwungura rikagira aho ridukura n'aho ridushyize. Ubwo rero turabararitse kugira ngo dusangire uyu munezero. Imana ibahe umugisha. Amen, amen. Umugisha nawe. Amen. Turabishimiye mwese, umushyitsi wacu turakwishimiye cyane. Ubu ugiye kuba umusangwa. Iyo tugeze mu murimo w'Imana tuba turi mu murimo wa papa. Tuba turi abasangwa, tuba turi abana b'Imana turi mu murimo wa papa. Niyo mpamvu aho tugeze hose tuvuga Yesu. Tuvuga Yesu aho tutari abashyitsi, ahubwo turi abasangwa kuko ni mu murimo wa papa. Ndagira ngo usome ijambo nifuza ko ridufasha mu kiganiro tugiye gukora nonaha, noneho twumve icyo Imana ishaka kuvuga. Hari umurongo wa Bibiliya ugiye kutuyobora muri iki kiganiro. Dusoma mu Baroma igice cya 8, uwo murongo nyine umwe wa mbere uvuga ngo, nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka tuzacirwaho. Amen. Amen. Nabyatuye rwose. Yesu. Abari muri nde? Muri Kristo. Abari muri Kristo Yesu. Ntaki? Nta teka bazacirwaho. Amen. Nibyo murikomeye cyane. Abari muri Kristo Yesu bahawe, duhawe isezerano yuko nta teka tuzacirwaho. Amen. Nuvuga ngo hari abandi bazacirwaho iteka, ariko muri abo ngabo ntabwo turimo. Kuko abari muri Kristo Yesu hari impamvu batazacirwaho iteka. Amen. Nuko hari icyakozwe. Yes. Hari impamvu. Hari impamvu. Ariko uwo yasabye mu bwo Yesu siwe ntandaro yuko tutazacirwaho iteka. Ni we. Abari muri Kristo Yesu. Kuba muri Kristo Yesu ni iki? Kuba muri Kristo Yesu uko mbyumva dushingiye ku ijambo ry'Imana, ni ukuba waramwizeye nk'umwami n'umukiza akinjira muri wowe, nawe ukaba muri we. Kuko Yesu aravuga ngo nzabe muri nde namwe mube muri njye nk'uko nange ndi muri Data. Abari muri Kristo Yesu ni ba bandi nyine
bemeye umurimo yakoze ku musaraba bemeye ko Yesu yabaye igitambo cyabo bemeye ko amaraso Yesu yamenetse ku bwabo bemeye umurimo wakozwe ko ari bo bawukorewe bityo bikabahesha amahirwe yo kudacirwaho iteka kuko Yesu yavanyeho icyo gihano kuba kubamwemeye bose cyangwa se kuba ari muri we nuko mbyumva abakijijwe mbese nta teka tuzacirwaho hari impamvu nayo maraso ya Yesu ni Yesu umurimo yakoze urabyumva gute ijambo yego undi titre yabyo iravuga ngo imibereho mishya bari muri Kristo Yesu amen haleluya amen nuko rero noneho bari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo iyi mibereho mishya Yesu yatumeneye amaraso yego atuvira amaraso ku musaraba aratwitangira aturema bushya patira imana n'umwuka we yego ubwo nokuvuga ngo n'ubutatu butagatifu yego iyo turi muri Kristo Yesu nateka ducirwaho kuko tuba turi ibyaremwe bishya haleluya twazukanye na Kristo turabaragwa ba Kristo turi ubwoko butavumika amina haleluya amina kwamba se kwanga ibyaha yego tubivamo yego tuzuka bwa kabiri ubundi iyo tubatejwe tuba dupfuye yego ariko nano hari ukuzukana na Kristo yego kuzukana na Kristo ni ukuvuga ngo iyo Kristo aje akakubatiza mu mwana n'umwuka we yego haleluya amina abakubatije bushya ni ukuvuga ngo ubaye icyaremwe gishya bivuze ngo abari mu Kristo Yesu nateka nta rubanza bisigo bafite ibyiringi kuko bazabona ubugingo yego kuko icyo gihe bazukanye nawe nabaragwa ba Kristo amina haleluya amina Imana nishimwe nukuvuga ngo niyo mpamvu n'urubyaro rudukomokaho tujya turusengera Imana ikaruha umugisha kuko ntateka n'urwo rukicirwa tuba twaranze ibyaha tukiyegurira Imana tukaba ubwoko butavumika kuko hari n'ijambo ry'Imana rivuga ngo ni ubwoko butavumika butuye ukwacu ubundi dutuye ukwacu turahirengeye turabaragwa b'ubwami turabanyamugisha yatumenyekera itugira baragwa bayo tuvukira muri Kristo Yesu tuba ubwoko bushya Imana yacu abari muri Kristo Yesu ntabwo twacirwa turabanyamugisha niyo mpamvu dusenga tukabyuka bikemera tugatambuka bikemera kandi ubundi abanyamugisha bivuze iki bivuga abantu ubu nta kintu cyatugeraho Imana itakikubwira nta n'igishobora kuduhangara igihe cyose tuba dushinganye kuko turabaragwa n'Imana tugendana na Kristo dukorana nawe haleluya tubana nawe tubyukana nawe turarana nawe mu nzira ducamo aho tunyuze hose Imana y'amahoro ni hafi Imana Amen. Imana n'ukuri njye ndumva nezerewe cyane Imana y'amahoro ni hafi icyubahiro iri jambo rindesheje umutima wanjye ko ntateka uko kwicara ntateka nawe tubwire uko byumva reka nanjye mvuge uko mbyumva iri jambo ririmo ubutunzi bukomeye ririmo ubutunzi bukomeye cyane kuko abari muri Kristo Yesu ntateka tuzacirwaho kuba muri Kristo Yesu reka noneho nanjye mbivuge muri aya magambo nkoresheje ijambo rivuga ngo kuvuka ubwa kabiri kuvuka ubwa kabiri kugira ngo ube uri muri Kristo Yesu ni ukuvuga ngo abari muri Kristo Yesu ni abantu bavutse inshuro ebyiri bwa mbere baravutse bisanzwe nk'uko nyine abantu bavuka noneho bwa kabiri babyarwa n'umwuka n'amazi babyarwa na Kristo ni ukuvuga ngo urya mwanya wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu wo kwatura tukamaramaza kwa kundi uvuga uti ndamaramaje noneho nanjye iyi nzira ya Kristo ngiye kuyoboka ngiye kumwemera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ngiye kwihana ibyaha byanjye byose imibereho yanjye ihinduke icyo kintu kikabaho uwo mwanya ukabaho wo kwatura no kwakira Yesu uwo mwanya ugomba kubaho ku muntu kugira ngo abyarwe abyarwe ubwa kabiri uwo mwanya ugomba kuba kubera ko hari abantu bagendera mu kigare akumva ari muri Kristo Yesu akumva ari kumwe n'abandi kandi uwo mwanya umuntu kugira ngo abicyaremwe gishya uwo mwanya agomba kuwugira ukabaho akabawuzi njya nkunda kubivuga
umuntu agomba kumenya igihe yabyari ubwa kabiri ukabimenya uti iyiki niki navutse ubwa kabiri kuko nibwo natuye ibyaha byanjye ndihana ndizera bandabikaho ibiganza baransengera ndahinduka mpindura imibereho mpindura ubuzima nkurikira inzira yezu uwo mwanya umuntu agomba kumenya igihe yavukiye ubwa kabiri biba byiza iyo umuntu azi igihe yavukiye ubwa kabiri kuko bimuha assurance y'agakiza ke abafite assurance y'agakiza ke akabati igiki niki navutse ubwa kabiri mbicyaremwe gisha mpindu ku mwana w'Imana icyo gihe none ugakomeza urugendo ndashaka kuvuga rero ko abari muri Kristo Yesu n'abantu bavutse ubwa kabiri babibyaremwe bishya kandi umuntu agomba kumenya igihe yavukiye ubwa kabiri bene data ndabashishikariza niba utazi igihe wavukiye ubwa kabiri utangire noneho ugira umwanya wature wihane kugira ngo ugire assurance y'agakiza kawe kuko hari abantu rwose batazi ko bakijijwe cyangwa batakijijwe hari abantu batazi ko hari abana b'Imana cyangwa atariwe ariko tubimenya cya gihe tuvuka ubwa kabiri twihana twatura duhinduka bajya imibereho yacu ihinduka Imana amena ubundi ikintu kiza cyane uti habaho igihe umuntu avuka bene inshuro ya mbere ku babyeyi be hanyuma akongera akavuka ubwa kabiri none akabyarwa n'Imana urumva ko hari kamera yaravukanye y'ababyeyi hakaba na kamera noneho y'Imana imuzamo abyawe ubwa kabiri cyangwa ubwa kabiri gentegeza ko iyo kamera y'Imana imuzamo abyawe ubwa kabiri ariyo ituma atacirwaho iteka yego ko yo nta ni kamera y'Imana kubera ko yabaye iya w'Imana yayizanye muri wowe iyo niyo nikurinda gucirwaho iteka ni ukuvuga ngo neza kuzamura iyo uvutse ubwa kabiri ubaye umwana w'Imana kuba umwana w'Imana rero ni uguhuza amaraso na Kristo niko navuga kubera ko Yesu Kristo ni umwana w'Imana kandi ni n'Imana noneho natwe tuvutse ubwa kabiri tuba tubaye abana b'Imana noneho ya DNA y'ubumana ikatuzamo iyo niyo iturinda kuzacirwaho iteka kuko dufite ubumana muri twebwe ubu nubwo umuntu ukijijwe avuka ku babyeyi akavuka no ku mana bityo rero uwo muntu uvutse inshuro ebyiri apfa inshuro imwe gusa yego kubwa ya kamere y'ababyeyi yego imubamo niyipfa ariko ya kamere y'Imana yamujemo abyo bwa kabiri yo kamera y'Imana kuko idapfa iyo agumana nayo ni neza muzamura bityo ntabasha kurimbuka abari muri Kristo so nyine ntibasha gucirwa hita kuko bafite kamera y'Imana iba muri bo ari nayo izabazamura bajye mu ijuru abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwa nta rubanza bafitanye n'Imana bafite kamera y'Imana iri muri bo itabasha kurimbuka kuko ni iy'Imana tugiye gusenga Imana bene data iri jambo nta iki kiganiro cyacu ntabwo ari kirekire ariko kirimo ubutunzi kirimo ubutunzi burya ntabwo ari ngombwa ko tuvuga ibintu byinshi cyane ariko bishobora kuba bike ariko bigakiza benshi bigakiza ubugingo bwa benshi bikigisha benshi umuntu akamenya icyo gukora reka dusenge Mana turagushimiye kubw'iki kiganiro dukoze kirimo ubutunzi bwinshi harimo ibanga rikomeye kuba muri wowe biduha kudacirwaho iteka icyaduha bene data bakabyumva bagasobanukirwa kuba muri wowe icyo ari cyo ni gute umuntu aba ari muri Kristo Yesu ni gute umuntu aba icyaremwe gishya Mana ukomeze kudusobanurira Mwuka Wera akomeze gusobanurira ijambo Mwuka Wera riherekeze rizagire umumaro mu bugingo bwa benshi natwe kandi ukomeze kudukomeza ukomeze kuduha imbaraga ukomeze kuduhishurira ukomeze kuduha ijambo Mana kugira ngo tujye tubona iyo dusangiza bene data ukomeze iyi channel Kwizera Yesu TV uyagure benshi bayikirireho benshi bayungukireho Mana izina ryawe rusheho guhabwa icyubahiro nuko rero twe twavuze uduha umugisha abatwumva ubaha umugisha kameraman umuha umugisha twese mwami dusabye umugisha kubera ko urawufite mu biganza byawe harimo byose Mana ntacyo twakuburanye niyo mpamvu iyo tugusaba umugisha tuba tuwizeye kubera ko turi abana bawe kandi dukunda urukundo rwinshi uduhana umugisha rero n'abatwumva izina ryawe rishobora gushyirwa hejuru byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mwese mu izina rya Yesu amen amen.